Nkuko mubibona turi kuri stade Amahoro hasojwe umukino u Rwanda rutsinze Benin ibitego 2-1 ruvuye inyuma ibidakunze kubaho ntekereza ko ari nayo mpamvu rwose intsinzi yabyinwe hano bikomeye cyane wari umukino w'umunsi wa kane wo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kizaba umwaka utaha 2025 muri Maroc ndi kumwe na mugenzi wanjye dukuze amajwi yacu yo muraza kuyihanganira kuko guys n'ubundi natwe turabafana uri musuri hano vibes zari zari byari bigoye ko yakifata dukuze umeze ute ndi kubibona ariko bibwira abanyarwanda ubwira abanyarwanda uko umeze abo munsi nk'uyu ngo uyu ku banyarwanda ntabwo uzagake ntabwo uzakenshi iyo mpamvu rero yubonye nawe uramaximiza ukishima ugafana ukanezerwa n'ibyo abanyarwanda babashaka ngirango ibi ngibi byaherukaga nka cyagiye muri ihuye u Rwanda rwatsinze Afrika y'Epfo ibitego bibiri ku busa n'ibyishimo bizagacye ariko tugomba kwenjoyinga nibyo rero by'umupira w'amaguru nicyo umupira w'amaguru ubereyeho gushimisha abantu uyu munsi rero abanyarwanda bose hafi ya bose barishimye kuko wenda ashobora kuba ari n'abadakunda amavubi yego hanyuma dukureka dukomoze ku kibuga gatoya cyari igice cya mbere mu by'ukuri kibi ku ikipe y'u Rwanda rwagiye no kuruhuka igitego kimwe ku busa cya Benin cyabonetse nabwo mu buryo navuga budasobanutse mukuntu kuko n'umupira bahinduye imbere y'izamu ku yindi pote ya kabiri n'ubundi uyu musore nimero 17 wari watsinze n'igitego muri bitatu bari batsinze mu mukino waherukaga nabwo afungura amazamu ariko igice cya kabiri niki amavubi ahinduye n'umukino rumeze ute mu by'ukuri iyi comeback idakunze kubaho niki umutoza Frank ahinduye abwira abasore we ngiye kuka interview gatoya tugiranye hano bajya mu rwambarira arambwiye ati nakindi kintu n'abasore nabwiye ko bitari byarangira ati ni esprit nabahaye gusa ariko wenda tugerageje gusobanura gatoya mu buryo bw'imikinire niki umutoza ahinduye Yes abo ka wenda ntegwera no gukica kabiri mu cyo cyambere approach amavubi bigaragara kuva umuntu tino watangira umwayo byagaragara ko amavubi ashaka gutsinda yaje asaga gutsinda urebye no kurema amahirwe muri mita ya mbere kugera imbere y'izamu gusatira kubuza Benin gukina kuko mita yose yarangiye ya mbere yose Benin itabonye corner nimwe ubwabyo uziko abafite avantage ku bijyanye na taye bari hejuru bazi gutsindisha imitwe bivuga rero ko bavuye kuruza ibishoboka byose kugira ngo ikipe ya Benin itagere imbere y'izamu nayo makosa bakaba yakora bakaboneka za kondi cyangwa se amakufura nibyo nk'uko arabikomojeho baje gutsindwa igitego mu burangare gato concentration nke yatakajwe na Fite Nombarenga urebye n'igitego cyane ntago wavanga ngo cyanatsindwe n'uri wagitsinze cyatsinzwe ubwo Nombarenga yabaraga umukinnyi we hano akamureka gatera iriya sante ko iriya cross umukinnyi ashobora kwitsinda abirangira u Rwanda rutsinzwe rero icyo mbona ahubwo cyabaye kidasanzwe ntago cyabaye mu gice cya kabiri ahubwo cyabaye kurushaho mentalement kumva ko ikipe y'u Rwanda yazibona ko Benin iri buyitsinde kuko abanyarwanda no muri festival wenda tubaza kwigaruka ibyo abakinnyi barimo bavuga bo no mu mukino ubanza bavugaga ko Benin itabarusha umupira ari ikipe idakina ikipe utamenye iby'ikina ariko bikarangira itsinze baje bafite iyo approach bavuga ati no mbere turayicenga turahanahana tuyitsinde kuba iyo batanze igitego muri ya minota isa nk'ayishira ya nyuma y'icyo cya mbere kuba bitabaciye intege ubwacyo nicyo kintu gikomeye cyabaye icyo ni icya mbere cya kabiri uzi ko icyo cya kabiri kigitangira haje kuba impinduka ku ruhande rw'ikipe y'Amavubi ubwo umusore ruboneka Jean Bosco yinjiraga mu kibuga agasimbura Kwizera Georgia Georgia ntabwo muri no minsi arimo aratanga umusaruro nk'uko yabigaragaje ku mukino wa mbere wa Lesotho ariko ntabwo avuga wenda ko yitwara nabi ariko ntabwo yitwara cyane nk'uko bimeze byatumaga uruhande rwa Nombarenga buriya n'igitego niho cyaturutse Nombarenga yatakaje umupira hagati ajya no kudefanda birangiye ageze muri defense yaburaga umuntu mu kuvu abantu bakavuga ati sono ruhande ko byashoboka ko Bosco uziko yari ntakinyi urabyuka ku mukino wa zamu ntabwo bwari ubwa mbere agira match nziza kuri Stade Amahoro abati Bosco yagatanze wenda izindi mbaraga byaje ariko yagira bikuza ahita none urwa ruhande asa nkaho narwo rubaye rugira imbaraga barengatanye no kurekura amakuru barengatanye kurekura noneho yizi ari free avuga ati nubwo nanagenda Bosco araza kunsigira mu mugongo nagenda turajyana ubonye ko yisazamo noneho ewan changement mu kibuga hagati noneho yavuye muri deje ya Bosco cyangwa tumuziho ni umukino kinantu hose kandi wabonaga ko uyu munsi umutoza ukuntu yakinaga abakinnyi be bakina ku mpande basa nkaho bemvatinga bagarukaga mu kibuga hagati cyane yaba mu gishushwa tutabimenyereho ari gya sabarwa umupira mu kibuga hagati muri Mediane yaba Kwizera George yawe sabarwa muri Mediane urumva kongera Bosco noneho usanzwe ari n'umumediateri umukishije ku ruhande byahaye imbaraga cyane ikipe ya Benin yazivuga n'umundi iyo yashakaga inota rimwe uko byagenda kose kubera yatsinze igitego yavuga ati reka twigumire hano nibiba bibi cyane baraza kukishyira nko ku munota wa nyuma ishobora ko iyo rero vibe yabe kuko kuva meti ya kabiri yatangira mu vubi yatatse yahushije ibitego byinshi ngiye rero ku bwanjye
ndabihera kuri approach ya match muri rusange ko niko byanageze kuva mu kino tangira amavu yabonye ko yatangira ashaka gutsinda ariko no kuba mentalement mu mutwe abakinyi batacitse intege ngo bumve ko byarangiye ko batsinzwe igitego mu minota 45 ya mbere bumvaga bafite umukino mu ntoki ywa minota ishira iki cyamere kirangira utabuze no kukishyura urumva ko byafashe cyane umuntu wabikozeho nkeka ko akwiriye agashimwe kuba yabafashe kubaturisha akabwira ati mugende mu kine biracyashoboka bakabara n'intsinzi kandi nkuko bitangiye bivuga biboneka gake ko urwana rwazo nyuma ugatsinda hanyuma hanze y'ikibuga uvuye muri Vesseri komite ya ubuyobozi bwa Ferwafa guhera kuri president n'abandi ba officials bagiye batandukanye bahise basanga bakinnye mu rwambariro speech niki kivugiye mu rwambariro tugezeho tubwire uko byari bimeze ya cyambere ni komite yose president yamanukanye na vice president we wa mbere no wakabiri ubwo niri share ndetse na mateko no Marcel Mateko boneka gake bari bahari n'umunyamabangaje kwa basanga ari we Kalisa Adolphe Kamarade kongera umuyobozi w'amakipe y'igihugu ubwo ni Vedaste bose bagiye gushimira abakinnyi bashimira abakinnyi bari bafite morale abakinnyi na mbere uko aza ko ntago bari bazi ko bari bunaza bakimara bafite morale bari kuririmba yabantu bigaragara ko bishimye ubu bwabo no bishimye cyane ahageze urumva yabashimiye yashimira no mutoza cyane washobye gutsinda ino match no mutoza abatoza bose bari bahari hanyuma aravuga ati ntago birarangira wese ababwira ati ejo muri 2023 tuzaba turi hano dukira n'ikipe ya Djibouti ati mu mukino ubwo ni na majonjo ya cyane ati rugamba ruracyakomeza gusa abakinyi hari akuntu bongorerana gaka ruhande bavuga ati vuga rya amateriko ati bavuga ati furutse bimeze bite umwe ukajya ubyumva nyine umwe akavugira inyuma akavugira inyuma aza ko yasoje avuga ati ibyo twari twabemereye n'ubushize prime zazemereye kuko bumvaga ko wenda bashobora kongera prime yo gutsinda match ngo nubwo ngo niko bimeze amafaranga ari bemerewe iyo baze gutse bakora amadolari 1500 normalement ubwo cyerekana gize cyakwiyongeraho yari yavuzwe ubwo niyo ashobora guhabwa nubundi abakinnyi kuri ino match ya Bene barumutse bayitse ariko bakinnyi bo bati se nako mutwongerera banza aho gati niba twashimisha abanyarwanda ariko nanyi nabumva niba ari premise sangu tangwa na ministeri frigo fisho kuvuga kuti abanyarwanda bishimye biboneka bakashi ku bitonka 500 cyangwa 1000 abakinnyi bakishima kuko bashimisha abantu ni gacyuza wabona event imwe abanyarwanda hafi ya bose bagera kuri miliyoni 5 cyangwa 6 bakuru banakuri cyane umupira bishimye ni gacye biba frigo fero ifite ubushobozi yabikora kuko bana bishakaga ariko iryo jambo rijya babwiye ati rwose muri iki cyumweru niko basigaye babikora Afrika isigaye itanga prime nagitina ngira maro kwezi tunashimira wera ubunyamabanga bwa Afrika bwahinduye icyo kintu iki cyumweru rwose prime barayibonye ubwo icyatanu kidora yabakikenyera ko batsinze no match aho ni sawa cyane hanyuma ikintu tugiye gusorizaho uyu mukino mbere yawo hari deba umutoza amasezerano kuyongererwa no muri Cote d'Ivoire hakinye umukino ubaza president wa Ferwafa yari yabikomojeho avuga yuko bazaganira bakareba uburyo afite icyizere ariko na mbere wabonaga igit okay nago nabyita igitutu ko cyari kinshi cyangwa se kundi byari bimeze ariko wumvaga mu bantu bagenda bagati uyu mutoza bimeze bite atagiye mu cy'Afrika cyane n'abamashami bagiyeyo ibintu nk'ibyo ngibyo bigiye bitandukanye navuga ko noneho yaciye imaka cyangwa yongeye gukonfirma yuko akuye amasezerano borega kandi tuvugishwe uburyo yaba ku bantu bazi umupira nta ibintu ikoresha imibare turi mu majonjora ya kane twa majonjora mondiale wowe ushobora no kwibaza wenda uramutse ukurikiye kuri igihe cyangwa wenda uramutse ukurikirana umupira w'amaguru ese muri campaign nk'eshatu ziheruka kuri ino niveau turi ku munsi wa kane niryo twese ku munsi wa kane u Rwanda rufite wenda amanota 5 niryari ku munsi wa kane muri campaign y'ibyizeruka muri ku majonjora ya kane ni kangahe byabaye u Rwanda rwageze ku munsi wa kane rufite amanota 5 mitsinda rimo Bene rimo Libya usubiza amaso inyuma muri campaign nk'ebyiri ziheruka aho ni muri kane jya mu gikombe cy'isi niryo twageze kino gihe dufite amanota 7 ntabwo tuzi uko bizarangira bishobora no kurangira u Rwanda rutagiye muri kane cyangwa rutagiye mu gikombe cy'isi ariko ureba n'ubundi football ni ibimenyetso ni progress ese twavuye aha ngaha tujya aha nibaba nibyo koko amashami cyane yayigiyemo ntiyajya no muri kane ariko se yajyaga muri kane u Rwanda rwa kange urwanyuma n'amanota 2 cyangwa 3 rwanganyije nka gatatu rwagira ukaryama bikarangira cyangwa 2 ibyo rero ndi kwango niba hari progress yabaye uko byagenda kose still nago ni ibintu byoroshye ni binikora ntabwo ujya kwivangira ngo urumva ariko ushobora kuba ngo rugatsinda ngo ariko itubona ko habaye nti hari ikintu cyazamutse umutoza ntabwo ujya guhindura kuko ubundi projet yariyo yose isaba kwihangana no kuyubaka buhoro buhoro upfa kubona ko utari gusubira inyuma ahubwo uri kujya imbere kubwanjye rero mbona amavubi arimo aragiye imbere ukurikije amakampanyi yashize ni gake baguci ushobora kwibaza nk'imikino nk'iyingiyi mu Rwanda yabaye mu myaka nk'icumi ariko kwibaza ati tubwire imikino nk'itanu mu myaka icumi yabaye abanyarwanda bataba bishimye ndakubwiza ko ushobora gusanga ibiraro u Rwanda n'Afurika y'Epfo
ugatekereza undi wagatse atako cyagiye ugwenda kase ugasanga ari muri togo cyagiye muri cyane nibwo muri unuze uwo ngo ukajya mu bundi ukaza muri ya cyane yabere hangana none ya 2016 nizo ngizo yego hanyuma rero ni byo ngibyo twari tugerageje gutera comment no yakuru uyu mukino ibyavugiye mu rwambariro imakazari zero zo kumutoza kuya amasezerano ingiyo ni gihe sport igumana natwe gusa ndabararikira no gukurikira ibyavuye mu bafana twaganiriye n'abantu benshi cyane vibe yo namwe murayitekereza mu byukuri mugume kuri cha no murebeho n'izindi video nziza kandi ziko ziri bubaryohere yari byiningiro ze ndetse nadukuze mukomeze mwenjoyinge insinzi y'amavugo